Kenshi iyo wumva indwara z'ibyorezo zigiye zitandukanye hanini uzasanga ziterwa na virus cyangwa se ama virus udukoko tugiye dutandukanye, ariko wumve kenshi bavuga ngo utwo dukoko ducumbikirwa n'izindi nyamaswa, ariko ahanini bakagaruka kuducurama, bakavuga ngo uducurama nitwo twari dufite virus zateje icyorezo kiniki. Ukumva kenshi agacurama karagarukwaho. Ese inyamaswa no kubirikiye aba ariyo icumbikira virus zikaze cyane zinateza indwara z'ibyorezo mwisi, ibyo ngibyo turaza kubyinjiramo tubisesengure turebe impamvu ino nyamaswa ariyo ibika cyangwa se icumbikira ama virus dukoko twinshi duteza ibibazo muri iyi isi. Turinjira mo nyakuri turebe icy'abashakashatsi babivugaho. Turaza kandi kuganira ku yindi ngingo muri Salo Squeeze y'uno munsi. Tugiye kurebera hamwe uburyo bukoreshwa kugira ngo hamenyekane uko asteroide, kumwe bavuga ngo ikibuye babonye hari ikibuye gisatira kigiye kugonga isi, babonye hari ikibuye kizaca hafi y'isi, biriya babibona gute? Ese ni izihe ngamba zihari kugira ngo abatuye isi, abahanga mu bumenyi bw'ikirere, abahanga mu bumenyi bw'isanzure bahangane n'ibiza ariko bishobora guturuka ku mpanuka z'ibibuye byagonga isi? Turaza kubyinjiramo turebe uburyo bikorwa muri iki kiganiro Salo Squeeze. Turaza kureba kandi n'ingamba zihari ziri kugenda zifatwa n'abahanga mu bijyanye n'isanzure, ingamba bafata mu rwego rwo kuzahangana n'ibiza ndetse n'ibishobora kuzagonga isi. Ubwo birumvikana hari kuvugwa za asteroid, aragaruka kandi ku ngaruka za comets, ibinyenyeri biba byarazimye, ibyo byose turabyinjiramo turebe nyakuri uko bimeze. Tukiri kandi muri iki kiganiro Salo Squeeze turaza kuganira ku buvumbuzi, n'ubuvumbuzi bw'icyuma ariko cyakozwe hifashishijwe ibinyabutabire bigiye bitandukanye. Ni icyuma kigiye kwifashishwa mu batuye isi, ngira ngo kenshi kubera izuba ryinshi ryibasira ibice bitandukanye by'isi, usanga nanone bitera ubushyuhe. Muri kwa gutera ubushyuhe abantu benshi bifashisha za air conditioners cyangwa se bira byuma byohereza ubuhehere mu nzu, ugasanga nibyo bashyize mu masare mu byumba bihuriramo n'abantu benshi cyangwa se ahantu runaka. Ariko hari icyuma cyamaze kuvumburwa, abahanga muri kaminuza zigiye zitandukanye babashije gukora ubushakashatsi bwimbitse, bakora icyuma ariko gihuriwemo kirimo ibinyabutabire bizajya bifasha kujugunya cyangwa se gusubiza inyuma rayon solaire, gusubiza inyuma imirasire y'izuba, ku buryo umuntu aho kugira ngo ajye kugura ventilateur cyangwa se ziriya za air conditioner azajya yifashisha icyo cyuma, ku buryo wagishyira ku nzu ye hanyuma ya mirasire ishobora gutera ubushyuhe mu nzu iyo ngiyo ntibe ikihageze. Turabyinjiramo neza cyane turebe uburyo gikora, turaza kureba ibinyabutabire bikigize muri iki kiganiro, kandi turaza kuganira ku magambo aba yaravuzwe n'abahanga. Dufite icyegeranyo, turaza kuganira byinshi kuri kubijyanye no gusinzira uko bigenda, ibyo byose muraza kubyumva muri iki kiganiro. Hari abakunzi bacu baba baragiye batubaza ibibazo, kandi bakatubaza ibibazo bigiye bitandukanye, bifuza kungukaho ubumenyi cyangwa se kumenya byinshi bijyanye n'ibyo bibazo nyine baba batubajije. Abo ngabo ndaza kugira umwanya wo kubasubiza live, telefone ndaza kwishyiraho, muraza kuduhamagara duhita tubasubiza. Hari n'abandi baba barabajije ibibazo biba ngombwa ko tubasobanurira ku buryo bwimbitse, ngira ngo hari bagenzi banjye babiteguye. Ibyo byose muraza kugira umwanya wo kugenda mubisangira natwe muri iki kiganiro Salo Squeeze. Boneho mbahaye ikaze ibyo ndetse n'ibindi byinshi turi bugarukeho, ni mu mwanya muto ya uribuze mu kiganiro kigiye gufata hafi amasaha abiri, tuganira byinshi, twungurana ubwenge, twungurana ubumenyi. Njye uri kumva kuri mikro nitwa Christophe Uwizeye. Iki kiganiro nagiteguye kandi fatanije na bagenzi banjye, muraza kumvamo bagenzi banjye bagiye batandukanye. Uraza kumva Turatimana Jean-Claude, uraza kumva n'abandi barimo Pierre, hari byinshi bagiye babategurira. Ibyo byose turaza kugenda tubisangira mu kiganiro Salo Squeeze cy'uyu munsi. Uraza kugira uruhare muri iki kiganiro, uraza kuduhamagara nitwinjirana mu gice cya kabiri. Ushobora kandi kuduhereza cyangwa se kutwandikira ubutumwa
kumbuga zacu nkoranyambaga ushobora kugana kuri Facebook ugashakisha Radio Salusi ushobora kandi gushakisha ikiganiro ni page y'ikiganiro iri kuri Facebook yitwa Salus Quizze aho hose uraza kudusangizaho comment yaba ikibazo wifuza ko tugusobanurira yaba inyunganizi n'ibitekerezo ibyo byose turabyakira kugira ngo ikiganiro kinogere buri wese ukurikira Radio Salusi akakanye mbahereje ikaze umuhanzi uri buduherekeze ni umuhanzi ufite inkomoko hano ku mugabane wa Afrika ariko muzikiwe ndetse n'ubuzima bwe hanini ibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'umuhanzi wagize impinduramatwi ariko meye cyane muri muzika ariko usibye no mu muziki n'umuhanzi nanone wagiye watangiye n'ibikorwa bigiye bitandukanye bifasha abanyafurika mu bukungu mw'iterambere ryabo uyu muhanzi yitwa Akon uyu n'umwe mu bahanzi batangije ibikorwa by'amashanyarazi cyane mirasire tangiye kugenda ayasakaza mu bice bigiye bitandukanye bya Afurika mu rwego rwo gufasha abanyafurika kuva mu kizima ndetse no kujyana n'iterambere uyu muhanzi ibyo byose yabikoze yifashishije ubushobozi agenda ndetse n'ubwo yakuye mu muziki we mushobora kuba mwaramukunze cyangwa se ni umunsi mukimukunda uyu nguni ugiye kuduherekeza uko turi bugende twitsa muri Salus Quizze y'uno munsi reka rero nitse gake ubundi nze twinjana muri zangingo zose nakomojo nimugiye kure wowe uri kutwumva nguhereje ikaze ushobora no kurarikira umukunzi wacu umuturanyi cyangwa se inshuti yawe ukamubwira uti nucikwe na cya kiganiro Salus Quizze ndaje mu mwanya muto twanzika wowe uri kumwe natwe byumve ko twaguhaye ikaze nitse gakeya eko nkuko nabivuze ni ugiye kuduherekeza no harakarimbo yafatanijemo nabandi aza kumwumvamo kumwe na Cardinal kumwe na Corby na karimbo bakise beautiful reka babe badufasha ubundi nze twinjana mu kiganiro nyirizina mwanya mutso ya kuri zambuga nkoranyambaga navuze murabonaho post muratangaho ibitekerezo wifuza kubaza wifuza kugira icyo asobanuza ibyo byose umwanya nu wanyu nitse nze umwanya muto dukomeza Salus Quizze aha turaje tugarutse mu kiganiro Salus Quizze nyirizina tunakirambura ikiganiro cy'uyu munsi ngira ngo mbere yuko twinjirana muri zangingo zacu tuba twateguye tubanza gusangira amagambo cyangwa se imvugo ziba zaravuzwe n'abahanga ariko za mvugo zishobora kuba zatanga cyo nakwita inspiration zafasha benshi za kutiza umurindi za guhereza imbaraga mu byo ufitiyeho intumbero izo nizo tubanza gusangira ubundi tugahita twinjirana muri za ngingo tuba twakomojeho mbabwira yuko post zamaze kugera ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri page ya Radio Salus ndetse no kuri page y'ikiganiro Salus Quizze baba ambassadrice b'iki kiganiro nizere neza ko muhari kugira ngo dusangire byinshi bikubiye mu kiganiro cy'uyu munsi abakunzi b'iki kiganiro namwe nizere ko mwahageze kugira ngo dusangire byinshi muri iki kiganiro cy'uyu munsi amagambo cyangwa se imvugo tugiye gusangira ni imvugo zigiye zitandukanye ushobora kuba hari icyo wakuramo cyangwa se hari icyo zagusigira mu buzima bwawe muri rusange ukaba hari icyo wabasha kuzibyaza hari uwitwa Be Kind hari byinshi yagiye agenderaho rimwe na rimwe uzumva hari abantu baganira bakubwira ngo njyewe niberaho muri preza niberaho mu buzima bw'uyu munsi niberaho nyine nku muri ibyo bihe mu ndagiye niberaho mu ndagiye abandi bakavuga bati buriya ushobora kwigira kubyahise ejo ukaba wabasha kugira icyo utekereza gikomeye abandi bakavuga bati buriya umuntu yiringira ahazaza kuko ahari ahatambutse rimwe na rimwe hari igihe biba byaranze Biri kayon yavuze ko ngo burya ejo hashize burya ari amateka ariko mu gihe urimo kikaba gishobora kuba ari amayobera kuko ubutarakirangiza ngo urebe outcome cyangwa se urebe icyo kibyara ikivamo ariko nanone ngo ucyo gihe cyangwa se indagiye muri cyagiye urimo ngo kirya gihe urimo ubasha gukora ubasha gutekereza ubasha kugira cyo wifuza kugeraho ngo irya ni impano ikomeye
imana ikomeye tudashobora kwirengagiza ariyo twita indagiye cyangwa surprise. Ngiyo mpano rero tuba dukwiriye kuyibyaza umusaruro. Uyu Bill Kine yavuze ko ngiyo mpano yo ayifata nk'impano y'Imana cyagiye urimo ya pleza yanda yurimo ngo nicyo gihe cyiza cyane ubushobora kubyaza umusaruro, kuko nta ejo haba hashize, haba harabaye amateka ndetse no mu gihe kizaza ubutarakigeramo, ariko icyo gihe urimo niyo mpano ibikomeye ufite gukwiriye gutekereza ugahibyaza umusaruro. Hari uwitwa Stephen Covey. Stephen Covey yavuze ko burya kenshi mwarimu cyangwa se n'undi muntu uzasanga hari nk'abantu bigisha batanga ubutumwa, ariko ngo burya abantu benshi uzasanga bakunda kumva ariko badashaka kumva bitambuka bakabyumva, bagamije kubaza ariko kubigumana cyangwa se kumva nyakuri ubutumwa ugasanga ari bake babizirikana. Ariko uyu Stephen Covey avuga ko ngo burya yaba ari inyigisho yaba ari ubutumwa runaka, ngo ni byiza kubwumva butambuka mu matwi, ariko na message cyangwa se na bwa butumwa burimo ngo ni byiza kuzirikana kubugumana kurusha ukuri bwumve ibyo runaka yavuze, ukaza kwibanda kuza kumubaza cyangwa se kumugora ku ibyo bita challenging, cyangwa se kumwereka ko inyigisho yavuze wowe washaka kumubaza byinshi kurusha uko wakuramo icy'ingenzi mu byo yavuze. Hari uwitwa Confucius, uyu nguyu yabaye umufilozofu ukomeye cyane, yavuze ko ngo burya muri rusange ubuzima buroroshye, ngo ariko rimwe na rimwe human being cyangwa se kiremwa muntu ngo ahanini usanga aribo baba intandaro yo kubugira ubukomeye. Life is really simple, but we insist on making it complicated. Mu gusobanura iyi mvugo Confucius yavuze ko ngo burya kenshi hari igihe bya bibazo twingo hari ibibazo bimwe na bimwe ikiremwa muntu kitera kigatuma ubuzima bwacyo bugorana, ariko atari ko byakagombye. Confucius akavuga ko ngo ubuzima bufite umurongo, ahanini ngo iyo umuntu yihaye umurongo ashobora kwisanga ubuzima bwe bworoshye kurusha bwa buzima butafite icyerekezo. Uwo ni Confucius. Hari uyu nguyu yaramenyekanye cyane mu Buhinde yitwa Mother Teresa, yamenyekanye cyane mu kubiba ubutumwa bw'urukundo, ubutumwa butandukanye. Yaravuze ngo kenshi na kenshi uzasanga abantu batekereza ko ubukene ari ukuba umuntu ashonje, kuba umuntu adafite aho kuba, kuba umuntu abayeho nabi. Ariko Mother Teresa yaravuze ngo buriya ngo nta bukene bukomeye cyane kurusha kuba umuntu yaba hadakundwa, kuba umuntu yabaho adakenewe cyangwa se adahabwa agaciro atanitabwaho, ngo ubwo ni ubukene bukomeye cyane. Ngo uburyo uzaharanire gukunda, uzaharanire guha agaciro mugenzi wawe, uzaharanire kwita kuri mugenzi wawe, kuko ibyo ngibyo ngo nubibura uzaba umuteye ubukene buruta bwa bundi bamwe bita kubura ibyo kurya, kubura aho kuba ndetse no kubaho nabi. Uwo ni Mother Teresa. Amagambo menshi yagiye avuga cyangwa se imvugo zagiye zivugwa na benshi mu basize umurage, abahanga, abafilosofers cyangwa se abanyabitekerezo ni menshi. Reka tube duhinnye ahangaha, wenda ndi dushobora kuza kuyagarukaho, twinjirane muri za ngingo nakomojeho. Abantu batangiye kutwereka ko turi kumwe muri Salus kugize nabibonye mu mwanya muto ndi bugende mbigarukaho. Reka tubanze twinjire mu ngingo zacu, dore ko n'igice cya kabiri ho turi buze
gufungura haba ku murongo wa telefone ndetse no kumbuga nkoranyambaga tukagenda tureba ibitekerezo mwatwoherereje ingingo yacu duhereho reka duhere ku ngingo igaruka kuri ku nyamaswa z'uducurama inyamaswa z'uducurama uducurama ni tumwe mu nyamaswa zagiye zikorerwa ubushakashatsi abahanga mu by'ubuzima ndetse n'amahanga mu by'udukoko duto cyane ababitwa ba virologist baje gusanga iyi nyamaswa cyangwa se iki kinyabuzima cy'agacurama gikunze kugira virus cyangwa se gucumbikira utundi dukoko duto cyane ariko utwo dukoko twava mu ducurama tukaba twajya mu bindi binyabuzima cyane nk'abantu tugahita dutera indwara zimwe zica benshi kandi zigateza ibibazo bikomeye cyane aha nga hari zimwe muri viruses cyangwa se mu tukoko duto cyane bagiye basanga muri ibi binyabuzima byo ducurama hari nk'utwo twagiye tugaragara ngudukoko twateye ibyorezo nka Ebola hari kandi ndukoko twa ama virus yo mu bwoko bwa Nipah yangaya ni ama virus yagiye agaragara cyane mu bice bya Asia hari kandi yo mu bwoko bwa Marburg ndetse na SARS ayangaya menshi nubwo basanze hari ibindi binyabuzima ashobora kujyamo cyangwa se izi virus zishobora kujyamo ariko basanze ziva mu ducurama arizo zitera indwara cyangwa se zita zitera indwara arizo za zindi dushiduka cyangwa se tubona rimwe na rimwe zavuyemo ibyorezo nyuma yo kubona ibi ngibi aba scientifique nta kindi bagombaga gukora abahanga mu by'ubuzima abahanga mu kwiga imibereho y'udukoko aba virologist nta kindi bagombaga gukora kwari ukwiga impamvu mu ducurama ariho ari two ducumbikira virus ariko ibashije gucika cyangwa se kuva muri wa mubiri cyangwa se muri kino kinyabuzima cy'agacurama yakwibasira izindi nyamaswa cyane z'amanyamabere za mammals ikazisiga ahabi cyangwa se ikazitera indwara zidasanzwe hari itsinda rero ry'abashakashatsi n'ubushakashatsi bahurije muri jano mu nyandiko yitwa eLife abashakashatsi bari barimo witwa Karl Brock bize kuri no nyamaswa ngo barebe impamvu virusi zivuyemo ziza zifite ubukana uducurama rimwe na rimwe turatubona aho dutuye tujya tutubona igihe cy'umuguruba n'ibinyabuzima bisa nkaho nanone nubwo bigaragara hake cyangwa se nubwo bigaragara mu duce tumwe na tumwe ariko bitari ku bwinshi n'ibinyabuzima bikunze kugaragarwaho na viruses cyangwa se udukoko dutera indwara nyinshi iri tsinda rero rya Kala Brock ryize kuri ibi binyabuzima kugira ngo barebe impamvu virusi zivuye mu ducurama ziba zifite ubukana kurusha izindi nyamaswa zishobora gucumbikira udukoko muri no rero nyandiko ndende cyane bashyize muri eLife baje gusanga umwihariko w'izi nyamaswa w'utuducurama usibye abangaba ngira ngo hari n'abahuje ubushakashatsi bwo muri laboratoire yitwa Glunsinger Lab ni muri kaminuza ya California hari n'indi tsinda ryo muri Berkeley ryaje guhuriza hamwe ubushakashatsi n'izi nzobere baje gusanga uducurama rero impamvu virusi zigiyemo cyangwa se udukoko tubashije kujya muri mu gacurama tuvamo igihe tuvuyemo tukaba twajya mu kindi kinyabuzima dutera ibibazo bikomeye baje gusanga agacurama kari kamwe mu nyamaswa ziba zifite ubwirinzi bw'umubiri buri ku rwego rwo hejuru cyangwa se bufite ubukana mu kubona uducurama dufite immune system cyangwa se ubwirinzi bw'umubiri bufite ubukana buhambaye baje gusanga igihe hari nka virus runaka igeze mu gacurama ihita ikubitana na bwa bwirinzi cyangwa se wa mwihariko wako wo kuba gafite ubwirinzi bw'umubiri wako buri hejuru buhita wirwanyiriza kure hanyuma nayo mu rwego rwo kugira ngo ibashe kuba ha hantu yageze hadasanzwe igahita ikoresha uburyo yirwanaho cyangwa se ikora icyo nakwita mutation kongera guhindura imiterere n'imimerere kugira ngo ibashe kuba ha hantu
ibingibi basanze bituma iyo virus uko yagezemo yari imeze cyangwa se yari iteye gihita bituma iba ya virus ifite ubukana kuko yabashije kubaho kwirwanaho kubaho ahantu hari hadashobotse kuko bamaze kubona ko iriya nyamaswa cyase kiriya kinyabuzima kiba gifite immune system cyase ubwirinzi budasanzwe bubasha guhangana n'ibindi bikoko cyase n'utundi dukoko tubashije twinjiyemo muje rero tubashije kuhaba cyase tubashije kubamo natwo bidusaba kwihinduranya no guhindura imiterere mutation. Baje gusanga iyo tubashije kuva muri cya kinyabuzima ubwo ni mu gacurama tukaba twajya kwindi nyamaswa ishobora kuba ari nyamabere ni ku muntu ni ku bindi binyabuzima bindi baje gusanga iyo utwo dukoko tuvuye muri mu gacurama tukaba twajya muri izo nyamaswa zindi duhita tugeramo dufite ubukana cyase twaramaze ku kugira indi miterere idasanzwe ku buryo tugezemo dutangira guteza ibibazo bikomeye cyane. Aha ni naho bahise bahera bavuga ko indwara zikomeye zagiye zibasira cyangwa se zikunda kwibasira binyabuzima cyane nk'abantu harimo nka virus zo mu bwoko bwa Nipahs zitera za Ebola baje gusanga ahanini ubukana bwazo bukomeye ziba zarabugize muri bwa buzima utudukoko tuba twaragize turi kwibera mu ducurama. Ni mu gihe maginga yanga ya kwisi ubwo ducurama turi mu binyabuzima nabyo bisa nkaho biri gukendera kwisi habarirwa amoko ya twageze muri mu 1800 tukaba tubarizwa mu bice bigiye bitandukanye gusa nubwo bavuze ko ahanini zimwe muri virusi zikunda kutuvamo zikunda kuba zifite ubukana bwinshi bagaragaje ko tutari intandaro yo kuba wenda ari inyamaswa zishobora guhita zirimburwa ahubwo bitewe nuko ziri gu ziri mu nyamaswa zishobora guteza ibibazo ari za nyamaswa zikwiriye kwitabwaho zikaba zashyirwa mu byanya byihariye nanone kandi hakabaho sensibilization cyangwa se butumwa gukangurira abantu kwirinda kuba in contact cyase kuhura nazo cyase gukoresha ibintu ahantu zikunda kuba ziri byo zikoraho igihe byaba bibaye hakaba habaho kwitwararika mu rwego rwo kwirinda guhura n'utwo dukoko dushobora gusigwa na biriya binyabuzima aho byanyuze aho byakoze icyo byariye tukahasigara twasigara tukaba twajya mu muntu bitewe nuko tuba twaragize ubudahangarwa ndetse n'ubukana buhambaye bitewe naho twari twaracumbitse tukaba twamuteza ikibazo muri ubushakashatsi rero bugari ritsinda ryari riyobowe na Carla Bloch ndetse nabo bari bahuriyemo muri ubushakashatsi bo muri laboratoire ya Grunzinger bo muri kaminuza ya California bavuga ko izi nyamaswa nubwo ziri mu nyamaswa zishobora guteza virus cyangwa udukoko twandura cyane duteza indwara zikomeye cyane bavuze ko ari zimwe mu nyamaswa n'ubundi zidapfa kuboneka cyane zidapfa guhura n'abantu muri suggestion bavuze ko naho ziboneka zikwiriye gushyirwa mu myanya mu byanya byazo cyangwa se mu byanya zidakunda guhura n'abantu cyangwa se gukora ku bintu bigeraho cyangwa se bigerwaho n'abantu aho byaba biri ngombwa abantu bakaba basabwa kwitwararika igihe bakoze cyangwa se bafashe bakoresheje ibintu byageze kuri izi nyamaswa byagezweho n'izi nyamaswa. Aha nawe rero nimba uduramutse utuye cyangwa se ugiye guhura n'ibi bikoko n'izi nyamaswa z'uducurama nahawe kugira ngo witwararike ku byo zigendaho byo zikoraho kuko wumvise ko bitewe n'ubwirinzi bwazo bw'umubiri buri hejuru bituma udukoko tugiyemo duhita duhindura imiterere bityo twazava muri ibi binyabuzima bitewe n'uko bishobora kudusiga ahandi hantu mu mwanda byasize cyangwa se bitewe n'uko byakozeho igihe byaba bigiye mu muntu bikaba byateza indwara zikomeye arizo zivamo bya byorezo tugenda twumva
kenshi na kenshi. Twinjire ku ngingo yacu ya kabiri, ni ingingo igiye gufatira ku bumenyi bw'ikirere. Ingingo yacu ya kabiri igiye tugiye kuganira tureba uburyo abahanga mu by'ubumenyi bw'isanzure bw'ikirere muri rusange bamenya ngo ni gute hagiye kuza ikibuye kigiye kwegera isi, ikibuye kizaca hafi isi, biriya bintu babimenya gute? Ese n'ubuhe buryo bundi abahanga mu by'ikirere babasha gukurikirana mu kirere mu rwego rwo kwirinda ibiza bishobora kurimbura no kwangiza ibinyabuzima biri ku isi muri rusange, ari mu kiremwa muntu? Ubushakashatsi rero bwagutse cyane nyuma y'ukumva basiya bahanga mu by'ubumenyi bw'isanzure n'inyenyeri muri rusange, nyuma yo kumva ko hari ibibuye byagiye bigonga isi mu myaka yatambutse. Ubushakashatsi mu kubwagura bwo kureba mu isanzure, bwo kureba mu kirere, cyane bakurikirana iby'inyenyeri, abastronautes bibanze ku mabuye yaba yaraguye ku isi, baza nanone gushingira ku ibuye ryigeze kuhagwa mu myaka miliyoni 65 n'ishana ishize, ndetse rikaza kurimbura ibinyabuzima bitari bikeya. Biga uburyo bwo kuzajya noneho basuzuma bimwe mu bibuye bishobora kuba bizenguruka muri hafi y'inzira cyangwa se y'umuyoboro isi izengurukamo. Umuyoboro ubwo nicyo nakwita orbit. Mu kwagura ubushakashatsi bwabo, hari ibigo byagiye byubakwa, hari ibigo byagiye bishingwa kugira ngo hajye hakurikiranwa umunota ku munota, umunsi ku munsi, nibihe bibuye biri kuzenguruka, nibihe bibuye bishobora kuba bisatira, nibihe bibuye bishobora kuba byateza ikibazo kwisi. Gira ngo rimwe na rimwe mu biganiro tugenda dukora, hari igihe ujya kumva turavuze tuti ikigo iki n'iki cyavumbuye ko hari ibuye asteroide rizaca hafi isi, ariko mu kwanaliza, mu gusuzuma muvuduko baribonyeho, mu gusuzuma ingano yaryo, baje gusanga rishobora kuzaca iruhande rw'isi ku birometero ibi n'ibi, ku buryo nta kibazo byateza. Ibingibi rero byakozwe mu rwego rwo kugira ngo abahanga mu by'inyenyeri ndetse n'isanzure bakumire ibindi biza bishobora kuba byazagwira isi bitewe no kugira ubuhanga bukeya bw'abatuye isi batarabizirikanye ngo babyitewe. Hari ibigo bigiye bitandukanye, uzumva nk'ikigo cya National Oceanic and Astronomic Administration. Iki kigo ni ikigo gishinzwe ibijyanye no gukurikirana imiterere y'isanzure ariko kubijyanye na klima, imiterere. Ahangaha ni ikijyanye na space weather. Hakaza kandi ibigo, hari nk'ikigo cyitwa Prenatal Defense Coordination Office, kiri ikigo gishinzwe kureba bya bibuye bishobora kuba biri hafi, biri kuzenguruka hafi y'isi. Aya ni amasteroide. Aya mabuye hanini usanga ari amabuye aba yaraturutse ku binyenyeri byapfuye cyangwa se byaturitse byapfuye mu kirere. Aya mabuye kenshi uzumva yitwa ibyitwa comet. Ibi bimwe ahanini uzasanga ari bimwe biba bigizwe n'umukungugu n'amabuye, ibindi bikaba bigizwe n'urubura, ariko rimwe na rimwe bikaba byize bizenguruka iyo ngiyo mu kirere. Ibindi bya asteroid, hari ibiba byaraturutse ku kugongana kw'imibumbe ndetse no kwitura n'ibibuye bimwe na bimwe bishobora kuturika ku mibumbe bitewe n'imibumbe yagiye igongwa n'inyenyeri cyangwa se indi mibumbe ngenzi yayo. Aha kandi iki kigo mu bindi gikurikirana ni ukureba umukungugu ndetse n'ibindi bivungukira bishobora kuba bizenguruka mu kirere, ariko bishobora kuba byateza ikibazo, bishobora guteza ikibazo kuri satellite zoherejwe n'abantu zizenguruka hafi y'isi. Aho ngaho iki kigo gishinzwe kubikurikirana. Uzumva kandi ikitwa Space Situational Awareness Program,
iyi ni gahunda yashyizweho yo gusuzuma uvungukira ndetse ni nivumbi rizenguruka hafi y'umuyoboro isizengurukamo wa orbit. Ibi ngibi hari n'ibindi bigo bigiye bitandukanye abanyaburayi bagiye batangiza ibigo birimo ESA ni ikigo cya European Space Agency, ikingiki cyashyizeho nacyo uburyo bwo gusuzuma byabiza cyangwa se byabibuye ibibuye bibyo ari byo byose bishobora kuba byaza bikagongisa abantu batabizi bibereye mu buzima bwabo. Abangaba aka kazi kabo bagakora buri munsi bacungana no kureba ngo nikiye kiwe gishobora kuba kiri gutembera cyangwa se kiri kuzenguruka hafi y'isi ku buryo kiba gishobora kuba cyateza ibibazo. Ibi ngibi babikora mu buzima cyangwa se buri munsi basuzuma nibuze buri kavungu cyangwa se buri kabuye gato uko kaba kangana kose nagafite nibuze 1 centimeter centimeter imwe kugeza nibuze kubibuye bishobora gufata umurambararo wa metero 20 zishobora kuba ziri muri 25 kuzamura. Na akazi katoroshye ko gusuzuma utwo tuntu twose tuzenguruka dushobora kuzakoma cyangwa se dushobora gukomisa tukayiteza ibibazo. Mu rwego rwo gusuzuma ibi ngibi rero bya bigo navuze haruguru ngira ngo hari n'ikigo cyitwa ni ikigo cyatangijwe na ESA n'ubundi ni European Space Agency, ni ikigo cyitwa Space Surveillance and Tracking Segment. Ahangaha ni ishami rigomba gusuzuma risuzuma ikirere rikareba niba nta mabuye ari kuzenguruka hafi y'igice isiherereyemo ikaba yazayagongana nayo cyangwa se yazaza akayisatira akayigonga bitewe no gukururwa na ya rukuruzi yo ku isi kizwi nka pesanteur, bikaba byateza ibibazo igice cy'isi kikaba ibinyabuzima byaba biherereye aho ngaho byazarimbuka nk'uko ibinyabuzima byahoze mu gace ka Yucatan ndetse no mu nkengero zako byarimbutse mu myaka 65 itambutse. Mu rwego rwo gukurikirana ibi rero hashyirwaho za telescope cyangwa se indebakure zisuzuma mu gice ku ntera iri hejuru cyane ku birometero biri hejuru ndetse no mu bice bigendwaho n'urumuri bizwi nka right ears, ni ku ntera ndende cyane ahantu asuzumwa intera hifashishijwe umuvuduko w'urumuri. Ibigo bigomba kuinstala ama telescope cyangwa se zindeba kure, bigomba kandi gushyiraho ibindi byuma nabyo byifashishwa mu gusuzuma ikintu kiri ku ntera mu kirere gishobora kuba kiri gusatira agace runaka. Ibi ngibi ni bizwi nka radars, izi ngizi za radari zikoreshwa anini mu bumenyi bw'ikirere, uzumva nanone zifashishwa ku bibuga by'indege no mu bundi buryo bugiye butandukanye bujyanye n'umutekano mu rwego rwo gupima intera ikintu kiriho ariko hifashishijwe amareyo. Izi za telescope ezo zibasha kureba ku ntera ndende, hanga hashyirwaho abahanga mu bijyanye n'inyenyeri astronauts bareba mu isanzure bareba mu kirere bwo bareba hafi mu gice cya orbit cya gice isi yo izengurukamo, ubwo ni cya gice isi zengurukamo cyangwa se yanzira wa muyobora isi zengurukamo ari nawo imara iminsi 365 n'itanu n'igice na kimwe cya kane n'amasaha 6 kugira ngo ibizengurutse izu. Mu gusuzuma rero muri ibyuma bakoresha bareba hafi y'iyo orbit y'iyo nzira isi igenda izengurukamo umunsi ku munsi, hari ikibuye cyaba cyasatira cyazagonga muri kwa kubona aya mabuye ari hafi, kuko mu isanzure barasuzumye basanga harimo utubuye duto duto cyane utuba twaraturutse ku mirumbe yindi yitandukanye yegereye gice isirimo ndetse n'ibindi bibuye byaturutse mu guturika no gushwanyuka kw'inyenyeri biba bizenguruka. Baje gusuzuma harimo debris cyangwa se ibice byinshi cyane by'ibintu biba bizenguruka muri kariya gace isiherereyemo, ariko ikingenzi bagombaga gucunga kugeza n'uyu munsi no kureba nimba hari ibibuye bigari binini byaba bisatira cyangwa se bizenguruka muri kano gace. Hari irindi kwa nabuhanga batangije ni kwa nabuhanga rya laser ranging.
iringiri ryo ni ikoranabuhanga rireba twa tuntu duto duto cyangwa se na yamabuye magari ashobora kuba ari kuzenguruka hafi ya orbite ngira ngo twabigarutse uko ari wa muyoboro yanzira isi biri kuzengurukamo bakareba umuvuduko utwo tuntu turi kuvudukaho cyase turi kugendaho nimba ribuye riri kwizenguruka rinazenguruka bitewe na rukuruzi rifite bareba ngo riri kuzenguruka ryerekiza hehe ku muvuduko ungana iki. Ibi ngibi ikigo cy'abanyaburayi cya European Space Agency gifite programme ziga kuri utu tuntu mu buzima bwa buri munsi kugira ngo hari bikorerwa mu bihugu nko mu Budage bareba niba hari amabuye Mateo matashora kuba ari kuzenguruka mu gice cyegereye isi. Ahangaha niho handi uzumva bavuze ngo tuvuze ngo NASA yatangaje ko mu kwezi kwa munani babonye hari nk'ibuye rizaca hafi y'isi ku birometero ibi n'ibi rikaba rizaba rivuduka ku muvuduko ungana gutya. Ibi ngibi kugira ngo bamenye umuvuduko w'ibyo buye bategereye cyangwa se w'icyo kintu n'ubundi bategereye batagiye ngo barebe. Biroroshye cyane ngira ngo nkabe nko buryo bwifashisha za radar. Ahangaha bakoresha uburyo bwo kohereza ibishashi bitagaragara cyangwa se amare yatagaragara muri cya gice babonyemo ryabuye bifashishije yandeba kure ni telescope. Ibyo bishashi umuvuduko byagenzeho kugira ngo bizagende bigwe muri cya gice babonyemo ryabuye cyangwa se babonyemo cya kintu kiri kuzenguruka hafa aho kujya guse iyo byagiye bikaba byagenda ku muvuduko babyoherejeho runaka bitaga bintago biba bigaragara birumvikana muri kwa kugenda bigasekura ha hantu cyangwa se bikabatagetinze icyo kintu bari ryabuye kwa kugenda bikaba byasekuraho bikongera bigahita bikora reflexion bikagaruka bazariba umuvuduko byajyanye barebe igihe byagarukiye nibarangiza bamenye ngo hahantu izoleyo zasanze cya kintu hari kuntera ingana gutya. Ahangaha kandi muri kwa kugaruka muri kwa kongera kohereza ya mare nimba bohereje indi nshuro ya kabiri bazamenya ngo nimba twagisanze kuntera ingana gutya nimba ari ku birometero ibihumbi 500 nyuma y'iminota ibiri bakohereza bagasanga basanze ryabuye rigeze ku birometero 499 bizabafasha guhita bamenya umuvuduko iryo buye riri kugendaho ahubwo ikizaba kigiye gukurikira no kureba ngo riri kujya mu ihe direction riri kujya mu cyerekezo ese koko riza turebye uno muvuduko ririho tukareba icyerekezo riri kwerekezamo bitewe n'uburyo riri kwikaraga ryazanyura ku isi ryazayisekura. Ibyo ni analyse ahangaha no madone na madone cyangwa se imibare biba byagiye bifatwa ni byicara hasi nibyo bicara hasi bagasuzuma bakareba neza niba koko iryo buye wa muvuduko cyakerekezo baribonyemo rizanyura ku isi. Ni uzasanga bavuze bati twabonye hari buye rizaca hafi y'isi cyangwa se hari asteroid zaca hafi y'isi ku birometero 800 hafi y'isi yenda hafi ya koma y'isi ariko yaba umuyaga umwuka rizahuwa n'iki ibyo byose ntago bizagera mu kirere cy'isi ku buryo bishobora guteza ikibazo. Ibi ngibi rero nibyo ni bimwe mu bifasha abahanga mu bumenyi bw'inyenyeri ndetse n'isanzure muri rusange kumenya no gukurikirana byamabuye ndetse n'ibindi biza bishobora gusekura isi mu buryo butunguranye bikaba byayiteza ikibazo. Usibye ibindi bibi kandi hari ibindi abascientifique babonye muri ariya ma rocket ngira ngo tujya twumva habaye launch cyangwa se kwerekana ibyogajuru byazamuwe mu isanzure bikoherezwa ku muvuduko uri hejuru cyane ahifashishwe ingufu nyinshi cyane ku buryo kwa guturika bya byotsi ndetse n'ibinyabutabire baje gusuzuma basanga ibyinshi bisigara hafi y'igice duherereyemo cya atmosphere baza gusanga nabyo iyo bihuye n'amagaze amwe namwe ubwo ndavuga imyuka igiye itandukanye iri mu kirere basanga nabyo bishobora guteza ibindi binyabutabire byazagira ingaruka zikomeye cyane ku binyabuzima biri ku isi.
Aha, ibi ngibi byaje gutuma nk'ikigo cya ESA gitangiza uburyo cyise Clear Space One Mission. Ni uburyo buzamurikwa ku mugaragaro mu mwaka w'2025. Uburyo buzavugamije iki? Nyuma yo gusanga mu isanzure hari ibyuka ndetse n'ibinyabutabire byagiye bivuka bizenguruka cyane mu kirere hafi y'ikirere cya atmosphère cya kirere cyangwa se enveloppe y'umwuka ugaragiye isi. Baje gusanga uko hagenda hoherezwa amasatellite byogajuru mu kirere ya maloketu cyangwa se bya bigendajuru biba bitehetse cyangwa se bibasha guterura bikazamura amasatellite yoherejwe wa mwuka wa mwotsi bisiga mu kirere cyegereye isi ushobora guteza ibibazo. Ino programu rero ya Clear Space One Mission ni gahunda yatangijwe n'ibigo igamije gukuramo gukura muri cya kirere cyegereye isi ya myanda ahanini ituruka kuri amasatellite hari n'amasatellite ajya turikira mu isanzure aturukira mu kirere na bya byotsi yohereza kuko atwara fuel nyinshi cyane bya bi carbira nyinshi bituro byinshi ku buryo wa mwanda bya bisigazwa n'ubundi ukwira mu isi aho basanze bwa bushakashatsi bakora bwo mu isanzure hanini nabo basiga biyandurije aho bashyizeho gahunda yo kukura iyi myanda ndetse no kugerageza gushwanyuza yamabuye mato mato yari kuzenguruka cyase amwe namwe ajya gerageza kuzenguruka hafi y'isi hafi ya yanzira ya orbit isi zengurukamo. Iyi misiyo ni misiyo ihenze cyane yo gukura imyanda yatwatubuye ndetse izanagurwa cyane ku buryo hazashyirwaho uburyo buhamye bwo kuba asteroide ngari cyane zishobora kuba zazegera hafi y'isi zazagenda zishwanyuza zitaragera ku isi gihe haba habonetse yuko hari asteroide ishobora kugwira isi. Ngira ngo uburyo bwa Clear Space One Mission bufite ubushobozi bwo kuzajya bushwanyuza amabuye ashobora kuba ari ku ngano itari ngari cyane ariko uko bizagenda byagurwa muri uyu mushinga uzamurikwa mu myaka hafi ine iri imbere buzabasha gushwanyuza amabuye ashobora kuba ari ku biro ijana. Hari n'ubundi buryo bwiswe Vespar program ni uburyo bwo gukuramo noneho kuburizamo ya magazi yagiye asigwa n'amasatellite cyangwa se bya byogajuru byoherezwa mu isanzure mu bushakashatsi bw'abatuye isi ariko bigasiga imyotsi bigahumanya ikirere. Aho baje gusanga biriya bintu hanini bishobora gutuma amareyo cyangwa se ya mirasire y'izuba hari nk'imirasire izwi nka reyo iri traviola ya mirasire ishobora kugera ku batuye isi ikabangiza cyane igateza ibibazo zimwe mu nyamaswa zigapfa. Baje gusanga byose ahanini izire biriya byotsi na wa mukungu guturuka kuri bya bibuye bisekuranira hafi y'isi utuma ya mareyo abasha guhinguranya ka gace kazwi nka ozone kayunguruzo kisi ariko ni kushe cyangwa se ni ahantu hari ikinyabutabire cya ozone cyangwa ikinyabutabire cya O3 oxygen 3 gisubizaho cyase kibasha ku rejecting gusubizayo ya mirasire yanduye ya mirasire ishobora guteza ibibazo byinshi mu binyabuzima biri kwise. Aha rero baje gusanga iriya myuka irekurwa n'amasatellite ahanini igenda igashwanyuza iriya kushe ku buryo zino misiyo yaba Clear Space One ndetse na Vespa na Space Junks program ni bimwe mu bizafasha gukubura cyangwa se guhanagura cya kirere cyegereye isi hagakurwamo imyanda azifashishwa nanone imashini zo mu bwoko bwa robots zizajya zoherezwa mu isanzure mu gushwanyuza ya mabuye ashobora kwegera akaba yateza ibibazo mwisi. Ni mu gihe baje gusanga nk'imyanda umukungugu ndetse n'ibyotsi n'amagaze menshi aboneka hafi ya orbite hafi y'umuyoboro isizengurukamo basanze hafi 80% mu magazi yahageze arayazamuwe n'ibyogajuru mu kinyejana gishize cya 20 gishize ubwo ni munsi y'imyaka 2000 kumanura. Ahangara rero baje gusanga noneho mu kinyejana cya 21 misiyo zihari ngira ngo hari misiyo twahoze tuvuga misiyo zo kuri Mars
misiyo zo kuri ku mibumbe igitandukanye ku kwezi ari byogajuru bihora bizamurwa ibyo byose rero baje gusanga hadashyizwe uburyo bwo gukumira no gukura miriya myanda n'amagaze bisiga twazashiduka isi yarangiritse ndetse na ryahinduka ry'ikirere gushyuhairana ku kirere ibyo byose byazaba ikibazo gikomeye cyane ku buryo bino bigo bigiye bitandukanye yaba ibigo bya ESA na za ni n'andi maprogramu yagiye ashyirwaho yo kunoza Clear Space One Mission agenda ashyirwamo imbaraga kugira ngo bwa buryo bwo gukumira ibiza biturutse hanze y'isi nibishobora guteza ibibazo ku mibereho y'ibinyabuzima byo ku isi bibashe kugenda bike mu rwangira ngo bamaze no kubona yuko biriye byuka bituma habaho ibinyabutabire byinshi bisigara mu kirere cyo hejuru y'isi bishobora no kuba byazateza ikibazo ku bantu bakora ingendo za buri munsi zo mu kire zo mu ndege aho kubijyanye na mareyo itumanaho ndetse n'ibindi byo byose byazajya bigira ingaruka cyane kuri aba bantu bakora ingendo zo mu ndege ni mu rwego rwo kugira ngo himakazwe uburyo bwo guhanagura no gusukura ikirere cyo hafi y'isi mu mwanya muto mu masegonda make cyane n'isaha ya saa moya turaba turi no gusatira cya gice cya kabiri turi buganiremo byinshi bigiye bitandukanye ariko noneho nabahaye umwanya reka rero twitse gakeya cyane mu masegonda make nze tugaruka ku ngingo yacu ya gatatu ari nako tuza gusatira abagenzi banjye barimo turati imana hari byinshi babateguriye reka nitse gake wundi nze dukomeza n'ikiganiro salut squeeze Aha turacyari kumwe ni isaha ya saa moya irenzeho iminota 5 ni Salus Quize kuri mikro muracyari kumva Christophe Wize nshimira cyane abantu bagiye batwereka ko turi kumwe nakomeje kugenda mbona feedback dufite ingingo yindi tutaraganiraho nayo ndaje tuyirebeho ingingo y'ikinyabutabire cyavumbuwe ariko kizagifasha abantu gukumira urumuri ibijyanye na ventilateur cyase za air conditioners zishyirwa mu mazu mu rwego rwo kureba ku bushyuhe bwaba bukeya ibyo ngo iki gishobora kuzaba igisubizo cya burundu reka mbanze nshishe maso mu bantu batwoherereje ubutumwa ndi kubabona ba donati batwandikiye ku murongo wa telefone nawo reka ahubwo mbe nkubahaye ugushaka amainite ategure ubundi mu gice cya kabiri tuze kuganira ku buryo bwimbitse nimero ya radio ni 0785001130 iyi nimero irahamagarwa ntago umuntu yohereza ubutumwa ubworejeho ntago mbubone hanyuma hari abantu batwereje ubutumwa nshishe amaso mbashimira cyane abantu nshimire cyane abantu bari kutwumva baherereye hariya za Burera abantu bari za Nyabihu abantu bari Ngororero Karongi abantu bari mu bice by'amajyepfo za Nyaruguru Gisagara Huye za Muhanga Nyanza no mutundi turere abantu bari mu mujyi wa Kigali namwe ndi kugenda mbona ubutumwa abantu bari mu burasirazuba abantu batwumva ari mu bice by'amajyaruguru y'u Burundi za Ngozi tubagira wa mwambasaderi Yolanda komera cyane nizere ko dukurikiye butumwa bwa tugezo hari abantu bari mu witwa Iradukunda Lan witwa William witwa Boston witwa Inosa abo ni bamwe mu batwandikiye ndaza kubigarukaho twinjiye mu gice cya kabiri turebe ibyo bagiye batwoherezamo aba bagiye babaza ibibazo tugenda tubigarukaho tubisubiza dusangira ubumenyi ngingo ya gatatu nahoze mbabwira ko uyu munsi aba scientifique abahanga bagiye batandukanye bahora mu bikorwa by'ubushakashatsi bashaka igisubizo ku kibazo runaka ibyo niyo mpamvu wabonye isi yibasirwa na COVID-19 hagahita hashakishwa inkingo uyu munsi zimwe zikaba zaragezweho zikaba zaratangiye gutangwa ibazi yo bose iyo abantu bose batuye isi bakora mu mifuka bakituriza uko byari biba bimeze usibye ibyo rero n'ibindi bibazo isi igenda ihura nabyo abahanga bagenda bashakisha ngo ni cyo gisubizo kuri ibi ngira ngo hari ikiganiro sa rusikwize merutse kubabwira ko hari ubushakashatsi buri gukorwa ku kijyanye na immortal gushakisha umuti w'ubudapfa
ni gute abantu babaho imyaka ibihumbi n'ibihumbi imyaka nyine eh ubwo bushakashatsi twabonye ko hari cyo buri gutanga twahoze tubona inzobere zo muri Australia ziri kubyigaho ariko zimwe indi mbogamizi ikomeye kuri iki kintu bamwe mu bashakashatsi bagiye babona nuko umuti w'ubudapfa mu gihe wabubonetse hagomba gushakishwa uburyo bwo kwagura mu mikore ndetse naho kuba ari nayo mpamvu ziriya misiyo zo kujya gutura kuri ku yindi mibumbe nazo ziri kugenda zikirwamo imbaraga kugira ngo yaba production ibitunga abantu yaba uburyo bw'imibereho nabwo buzakomeze buzamukane n'ubwo bushakashatsi